Ubushize mu nkuru amabanga y'inzira. Ubwo twaramanutse ngeze mu kigo nsanga abantu benshi baramenye. Bose nkumva baranyita ngo ni umwana wo mu bakire. Nyumva akadomo rwa. Iyi ni season ya mbere, episode ya 14. Ubwo rero wa munsi nakomeje kuganira na Karinda n'umugore we Gisele, nyuma turatandukana nsubira mu kazi ngira utuntu ntora y'ubundi ndataha. Nasanze umugore wanjye ari kureba amakuru nk'ibisanzwe, ambonye arampobera mvanamo ikoti ubundi ndicara turaganira. Atangira kumbaza uko umunsi wagenze ndamubwira, ariko numva si ngombwa kumubwira ko nahuye n'umuntu tuziranye. Cyane ko yari n'umudamu kandi sinashakaga ko byongera kuba bibi nyuma y'intambara yari imaze iminsi mu rugo rwacu. Sheri wanjye agiye kunzanira ibyo kurya, nabonye nimero ntazi mpamagaye mu kwitaba nsanganije Gisele. Namubajije vuba icyo nshakira kugira ngo umugore adasanga turi kuvugana, ambwira ko hari deal ashaka ko tuvuganaho kandi umugabo we batazazana. Mu by'ukuri sinumvaga neza impuhwe Gisele yari amfitiye. Hari impamvu nyinshi zari gutuma wenda yari kuba nyanga muri icyo gihe, ariko yambwiye ko ahise yahirengagije ahubwo icyo ashyize imbere ari amafaranga. Yakomeje ambwira vuba vuba ansaba ko saa yine z'umunsi wari gukurikira tugomba guhura. Madame yaraje dukomeza kuganira, ntangira kumubwira ko nta na rimwe nigeze ntekereza kumubabaza. Ndi umuntu ukunda kwicira urubanza cyane ku buryo hari ikosa ryakozwe kandi mbarutse ari njye. Anumva n'ukuri nta mahoro mfite. Namubwiye ko bwa mbere tubonana ntigeze ntekereza ko twakundana. Numvaga ibintu by'abakobwa narabihaze. Gusa uko twagiye tumenyana tugasohoka, nibwo naje kumenya ko ari we rubavu rwanjye. Niwe Imana yari yaranteguriye. Arihariye cyane kuko rwose mbabwije ukuri, byari kure kumva ko nashaka umugore. Iyo atabawe nari kuba nkimeze nka bajire ntacyo ndibwira. Gusa yahinduye byinshi kugeza aho mfata umwanzuro tukabana. Mama kera yambwiraga ko umugore umuhabwa n'Imana. Namuseka cyane kuko numvaga ko hari aho bajya kubareba ubundi ugahitamo, cyangwa se babatangira mu nsengero. Ariko nasanze umugore ategurwa, ukamenyana kugeza ufashe umwanzuro ntakuka wo kumutwara. Yari mbizi kandi ko ari njye uzasenya byinshi mu rugo rwacu kuko madame rwose yari umuziranenge. Nakomeje kumushimira rero ko yemeye kumbabarira, kuko numvaga umutima wanjye warakomeretse bihagije. Gusa mbwira ko ntafite gukomeza kubitekerezaho, kuko umwijima wavuye mu rugo rwacu dukwiye kubaho twishimye. Nakomeje mwizeza ko nazagira igitekerezo cyo kumuhemukira kuko numvaga nta na rimwe bizanzamo. Yego nubwo ibibazo bitabura, ariko numvaga nta kintu kizatuma mpemukira umugore wanjye. Ndibuka ndi hafi gushaka, papa niwe wanyicaje maze ambwira ko mu rugo rw'umugore n'umugabo basezeranye bakemerana ko bazasangira akabisi n'agahiye, atajya haburamo guhishanya kandi muri umuntu umwe. Nubwo nari maze kwiyunga n'umugore wanjye, ariko hari byinshi nagiye muhisha kuko numvaga bizongera bigateza ibibazo mu muryango. Mu gitondo nk'uko bisanzwe nagiye ku kazi, gusa buri munsi wanjye wabaga ufite amateka yawo kandi ntajya nshobora kwibagirwa. Kuko Gisele yari yampaye isaha ya saa yine abanje kujya mu kazi, gusa nkigerayo Gisele yarampamagaye ambwira ko we na Roje bankeneye kandi byihutirwa. Ndatungurwa ukoroje namuherukaga kera cyane. Nabwiye ko baza kuntegereza nkabageraho nyuma ya saa yine. Saa yine ubwo zarageze, deja naraho Gisele yashakaga ko duhurira, arahansanga turaramukanya, aricara ntegereza ko ambwira icyo yanshakiraga. Twaraganiriye ambaza amakuru y'umugore wanjye, kuko yari azi ko nashatse.
mubwira ko ameze neza, yifuza no kumenya niba narabyaye ariko mubwira ko tutaritegura. Gisele twaherukanaga kera, bituma nanjye mubaza amakuru, mbona rwose asa nk'umuntu unezerewe. Sinamenye icyari kimushimishije, gusa sinatinze cyane mu magambo ahubwo namubajije icyo nshakira ngo menye iyo deal. Yatangiye kumbaza ibya business yanjye uko imeze, kuko nawe wabonaga ashaka kuyiguramo imigabane umugabo we atabizi kandi nzi ko bafatanyije. Ngira amatsiko yo kumenya ukuntu yamenyanye na Karinda. Yari inkuru itangaje kuko ubwo natekereje ko ariwe ushobora kuba yaraterese Karinda, ariko byari bitandukanye. Yambwiye ko bahuye ubwo yakoraga stage ku ruganda rwe, maze kubera ari umuntu ukora cyane birangira ahawemo akazi. Ubwo ngo yakomeje gukora cyane, maze boss Karinda aza kumusaba ko yamubera sekreteri, kuko yari afite yari amaze kugenda. Ibyo gukundana byahereye aho, atangira kumusohokana, akamuganiriza ku ruganda rwe, n'ibindi byinshi. Ubwo nyuma ngo yaje kumusaba ko yamuha amafaranga akaba nawe yashaka ibyo akora ku ruhande yumva akunze, maze guhera ubwo ubuzima butangira guhinduka, ariyubaka ndetse n'abatanga akazi ku bandi. Naratunguye cyane, mubaza impamvu yaje gushaka umuntu ukuze nka Karinda. Ambwira ko nyuma yaje kumusaba ko babana, kumuhakanira biramugora kuko yumvaga nta mahoro yazabona nyuma yo kumukatira n'ibintu byose yamukoreye. Yandasa amashimwe kuko yabonaga nanjye nariteje imbere cyane, n'ubwo yavuze ko umuryango wanjye ubifitemo uruhare rukomeye. Kuko nari mfitanye gahunda na Jire rero, namubwiye ko mfite akazi kenshi cyane nasubirayo, kuko sinumvaga ari ngombwa kumubwira aho ngiye kureba. Nahise ahubwo musaba ko twazaganira twitonze, yari umwanya munini akambwira neza ibyo iyo migabane ashaka ku giti cye, arandeka ndigendera. Nahise njya kureba ba Jire, nsanga batangiye kumena amabiri. Tuza ruje nk'umuntu twaherukanaga kera, abona yaranahindutse bikomeye. Mubaza niba atararongora ariko numva nta gahunda afite, yemereye nka Jire. Ahubwo ambwira ko yifitiye kwita kuri nyina kuko yari ageze mu zabukuru. Roje yambwiye ko ibintu byo gushaka yumva bitesha umutwe. Ambwira ko se yashatse abagore batatu ariko nta n'umwe amubereye mwiza pe. Njye na Jire twarasese twibaza niba na nyina ari muri abo bagore bananiye se, ariko atubwira ko atazi uwananiye undi, kuko ngo nyina yahukanye akimutwite. Yongeraho ko abona ko uwo papa we nawe afite amakosa menshi yatumye ashaka abagore batatu bose bakananirana. Kubona turi aho byatangiye kunyibutsa mu busore bwacu, cyane ko na Roje twiganye muri kaminuza ndetse mu ishuri rimwe. Yari umusore w'umuhanga, rimwe na rimwe twahuriraga mu bintu bisa n'ibishaka kudushwanisha, ariko tukiyunga nk'abajama. Ndibuka mbere yuko duhura, ari mu minsi ya mbere mvuye mu rugo kureba mama. Ndibuka ukuntu nazanye amavamuhira, aribwo nahise mpamagara Jire ngo aze twigana ariko agatungurwa. Icyo gihe yaremeye tujya kwigana, ansobanurira ibyo bari bize ntahari. Gusa yageze aho yanga ko dukomeza ngo ntamubwiye uko nasanze mukecuru ameze. Natangiye kumutekerereza uko namusanze, musobanurira ukuntu yorohewe. Yambwiye ko nta byinshi bize byantera ubwoba ko azabinyuriramo byose. Amasaha yo kujya muri resitora yarageze, tukigerayo Soni yarampamagaye ndamwitaba. Ambaza amakuru yo ku ishuri, mubwira ko ibintu byose bigenda neza nta kibazo, kuko yateguraga kuzansura, nibyo yakomeje anganiriza. Ambwira ko abona amasomo atari menshi, ari kureba ko yazaza kundeba. Nanjye nari nongereye volume ngo na Jire yumve ibyo turi kuvuga, ndahindukira ndamureba azamura umutwe ambwira ko nkwiye kumwemerera akazansura. Nahise mbwira Sonia ko yazagerageza kuzaza mu gihe cy'iminsi isoza icyumweru, kuko aribwo yatubona twese kandi yari azi ko mba ndi kumwe na Jire. Aremera, arakupa. Nyuma yaho Jire yangiriye inama y'ukuntu uwo mwana w'umukobwa tuzamwakira aje,
ampa inama ko ngomba kumwitwaraho neza ukuntu nshoboye, kuko umuntu wifata akavano yigangaje kundeba. Yo, umuntu yabonaga nkunda cyane. Muri ako kanya umunyeshuri wari utuyobuye, umwe bita Sepe yampamagajeho, ansaba ko najya kwitaba mwarimu w'imibare. Cyangwa ngo numva icyo ndegwa kuko numvaga iyo mwarimu yaguhamagaraga byabaga ari amakosa kenshi. Ninjiye mu biro, nsanga icyo yanshakiraga ari ukugira ngo ansabe njye negera abandi bana mbasobanurire kuko yari amaze kubona ko abatabyumva ari benshi. Ndamwemerera, musaba ko yandekura nkagenda kuko n'ubundi hari abanyeshuri twari dufitanye gahunda yo kujya kwiga. Mu gitondo twagiye mu ishuri, maze Gisele aza kunyicara iruhande tukajya tuganira na mwarimu arimo. Ambwira inkuru nyinshi rwose ubona ko yanyisanzuyeho. Aje kunsaba ko umunsi naboneka tukaza kwigana dore ko twari tugeze mu bibero byo kwiga cyane. Ndamwemerera duhana n'amasaha twari buhurireho. Ya masaha yarageze tujya mu ishuri ngo twige, cyane ko imibare nayumvaga cyane. Yanyeretse ibyo atumva ngo mbonaho mpera, dutangira kwiga ariko tugezemo hagati haza umuhungu n'umukobwa ntari nzi amazina. Batwiyungaho nabo ngo twigane dore ko n'ubundi twari dufite umukoro mwarimu yari yadusigiye. Muri uko kwigana twaribwiranye kuko abenshi babaga banzi ntabazi, maze umuhungu ambwira ko yitwa Roger naho umukobwa ngo yitwaga Ange. Tumaze kwiga, Roger yatangiye kunserereza ambwira ukuntu yabonye iwacu turenze. Gisele na mugenzi we Ange nabo baboneraho barambwira koko. Natunguwe n'ayo magambo yabo kuko rwose numvaga nta kintu gikomeye cyari cyabaye cyatuma bamfata gutyo. Roger yahise ansaba ko nitumara kwiga twajyana kureba match. Nyuma dusezera ba Gisele ndetse mbasaba ko bakomeza bagakora n'utundi tuntu duke twari dusigaye. Mbere yo kugenda nikoze mu mufuka mvanamo 2000 ndayabaha ngo baze kunywa amata. Jye na Roger dufatiraho dusanga umupira umaze iminota mike utangiye. Roger yari umuntu ukunda umupira cyane kandi akaruhuka ruka urebeye mu kabari. Mfata telefone nandikira Jire mubwira aho nsanga ngo turebe match. Hari abantu benshi ndetse n'ubwa mbere nari mbonye abagore n'abakobwa barebera umupira mu kabari. Ngo natwe turafana karahava koko. Icyo gihe numvise ubuzima bwa kaminuza bukomeje kundyohera pe. Ndetse numva nashaka ibindi birenze ibyo mu minsi yari igiye kuza. Uyu ni umusozo w'igice cyacu cy'uyu munsi. Cyanditswe na Yvette Iradukunda. Turashimira Fia Krizerimana watunganyije amajwi yayo na Eli Ntakibazo wayinonosoye ndetse akanayisoma. Iyi nkuru yatunganijwe ku bufatanye bwa Nyumva Digital Libraries na Radio na TV 10. Murakoze, ntimuzacikwe n'igice kizakurikira. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.